言であるシャキシェ残らいビザウダチョゴラウェニテクマソヤワニククガオニワムクンダアウゴイテクイシナミタココニマナAzirikana, ama
tegera amatwi amasengesho yanjye, niwe nshuti itarigeze ntererana, mu byishimo cyangwa mu kaga, niwe rutare biriye byose, we ni soko y'ubugingo. Umukiza umbinditeka, niwe rutare ibihe byose, we ni soko y'ubugingo. Nacyo nifuza iyo turi kumwe, umukiza umbinditeka. Sawe kendana na Yesu, ni ukulinda awajana masa, aza kujeza aheza mwijuru, igihugu cy'isezerano. Niwe rutare n'ibihe byose, we ni soko y'ubugingo. Turifuze n'umukiza umbinditeka, niwe rutare ibihe byose, we ni soko y'ubugingo. Nacyo nifuza iyo turifuze n'umukiza umbinditeka, niwe rutare soko y'ubugingo. Nacyo nifuza iyo turifuze n'umukiza umbinditeka.
ibyiza Yesu yangiriye yakoye urupfu rubi ku bwanjye kimwe mu byiza Yesu yangiriye yapfuye urupfu rubi ku bwanjye kimwe mu byiza Yesu yangiriye yapfuye urupfu rubi ku bwanjye kimwe mu byiza Yesu Chekanamba zavuga ibyiza Yesu yangiriye Yewe siza chekanamba zavuga ibyiza Yesu yangiriye Yewe siza chekanamba zavuga ibyiza Yesu yangiriye Yewe siza chekanamba zavuga ibyiza Yesu ngobwe kubanje anchunguza maraso ibiciro yatanzo wagi ngobwe kubanje anchunguza maraso ibiciro yatanzo wagi ngobwe kubanje anchunguza maraso ibiciro yatanzo wagi ngobwe kubanje anchunguza
yewe Yesu yangiye neza yewe Yesu yangu Yeah.